Yego bro, Dramberi. Ari danger, imbavu zose dawe ziri gukora neza, ndagaca. Dore dususurutsa abantu. Ishaza Comedy. Iminsi myinshi kabisa ndari gukorera amafaranga, agahinda ni kenshi n'umujinya. Iyo ufunze Ngo kuri ino nshuro ntihagire umuntu ndesha n'umutwe, ndanamucuritsa, ndagaca. Zamura muri gukuraho stress yo mu buzima bwo hasi. Yogoshesha nka yose wa Karundi, hari icyo byaba bitwaye? Uko winyaraga. Ndi njye ninya hano usigaye usuzugura bro, njye sinzire ninyaraho sha ihe ubwo si kwinyaraho kutusaka amatira, hari icyo byaba bitwaye wowe? Hari na papa yanyaraga ku buriri sha, niyo mpamvu we ntabyo, ahubwo wewe ni munisho ujya uragira wowe n'agasyogoro rero wakintu. Nasi kuba uri kuyiboza. Ndi kuyiboza gute se wowe? Kandi namwe sinzi ko mumeze. Kandi uri kuyinyaraho. Ndi kwinyaraho se? Kwinyaraho ni icyaha? Ni cya nyina. Ngana umeze no. Kuba uri kuyata ayo matuza, kandi ejo barankubise nka, kandi uri umusore niyo nyogosho y'ibirayi. Ntabwo si uko wowe nuko wagukubita amatuza ufite wewe, aho ninde wagukubita koko? Kiba kiriya gitenge kiriya ibyo cyankoreye ejo. Kihe? Kiriya. Wallahi buno nsigaye ndi kuri mesha ya hatari, singa umwana haramu buno wambabukira nanamukuramo n'umutima. Nsigaye ndamara ukwezi, icyumweru ndarakora ku noti y'10,000. Wallahi narinjizaga 20 ya buri munsi, singa uwambabukiraho wallahi buno namwica. Ana we, akantu kangana kuriya kariya katapima n'amagarama 2 karagukubise. Ndagusheteye, genda udukubise. Ufite angahe? Ndayafite. Urafite amafaranga ngiye gukubita? Eh. Uri nyamaza baga petit frère, amafaranga ugiye kuyatwika, ugiye kuyatwika nyamaza ntiwari ariko karajyamo indazi kaze none uri muri ngiye gukubita none kugira usaza unaranyuba. Singubitire. Yewe, uretse ngende ngiye gukubitira kugira ibibazo urakirira noneho kanagusaba n'imbabazi nawe ugeze hose. Genda. Yewe, sigaraho sha. Ugarutse. Iyo ntabwo nari ngarutseho ubwo, petit frère, nari ngiye kukubwira technique ngiye gukoresha, ngiye kugakubita. Ibyo bintu ngiye gukoresha, ngiye kukarobora, we komeza utegereza urebe ibintu ngiye kugakoresha. Ngo genda. Eh, ndaje. Kumaho ahubwo pa ngiye kumuvunagura no kwa muganga bamurebe na nyina baze bamureba yange nanjye kari amatuza nizera ry'Imana kandi bose mwiriwe. Merewe mumeze mute? Ushaka? Hari akantu nari ngiye kukubwira. Akahe? Nyine ni inama nari ngiye kukugisha. Ungisha inama nzanye nawe, gera hano petit, ushaka iki? We petit, ushaka iki sha? Maze nari nje kubasuhuza, ni ukuri kw'Imana. Kudusuhuza petit, ngo uri kuza kunsuhuza, ndakuzi, cara hano hasi. Mumbabarire, mu izina ry'Imana, nari nje kubasuhuza, ni ukuri kw'Imana. Uri uzi unsuhuza, nzanye nawe rwose, pumbavu. Ukuri kw'Imana, hari akanama nari ngiye kubwirane ntari ariko We petit, uri amatuza ngende nzanye ngiye kugura amazi. kunyisazaho petit, uri kunyisazaho. Ngende. Ngibiro. Mana we, wambabarira ko Eh? petit frère wa Wa mujinga. Izanye Imana, petit frère wanyoheje, petit frère wanyoheje. Njye ndi kuvuga nawe ukavuga sha. Singo petit frère wanyoheje. Muhamagara zano wandegeraho. Petit frère, uri imbwa, ikirano cyangwa ikirano se. Aka kanya ushaka iki cyo? Ondegera petit frère. Ndegera petit frère. Kirasohoka jinga. Wamuretse, watubabarira none imanuka muri petit frère ni wanyoheje, ariko mbazi mubabarire nuko Imana tubabarira. Aka kajinga, wowe uri kunyereza abantu bakuza, uyu ni umuntu wo kuza ngo agutabaresha. Muge we muri kwikanga muri kugera petit. Tugiye mu nama. Inama mwari mugiyemo niyo kuza kunguma? Nyine hari umudugudu aratumize mu nama, ariko tugiye tubabarira nawe tuzongera. Niko sha, ni gwe mwese wamwe wo kutuma uza kundeba we. Amabara kari papa watwohereje, basi papa niwe watwohereje, ni ukuri. Ninde wabohereje sha? Papa niwe ukunda gutwohereje. Ngiye kubababarira, ikindi gihe ntimuzongere kumbabukiraho, muri kumva? Are muke so mugende mwambwamo. Kandi nakibyo nyuma. Bamaze gusaza buno, siko ubupeti bw'ino busigaye bumenyera. We nawe ndebera utwo tuntu bari banyoreje, wallahi ngo tuze tumfate. Nzabwica, nzabumara, buno bupeti busigaye bunamenyera. Umugongo uri ku Amenyo barayakuye. Turebe. Amenyo we garashize, yayakuye se? Mana we, none ngewe n'umugongo yawuvunye. Uracyari muzima. Hora njye ndacyari muzima kandi nzanakurobora. Aho tujye kureba, njye kureba papa. Yabizi ni n'umusore harimo ukuntu yaza kudutabara. Tugende ahubwo tujye kumureba vuba vuba. Papa, papa, papa! Bayiki. Cya gisore cyawe bagikubise. Ibyo gikubishe? Umusore Iyo ngegera ni yande? Iyo yari. Ariko mwararindagiye, kiri hehe? Hano hirya. Ubundi nari nababwiye ngo mukore iki? Sinari nababwiye mujye kwa mudugudu, mujye kumundebera ubwo agamenyo wabaye iki? Mana yanjye, bahagaranduye turebe ashaba turebe. Mana yanje, ninde wukuye amenyo? Igisore cyaje kiri hirya. Papa wamuhira ibiri nababwiye mujye kwa mudugudu turebe ko bamukuye iryinyo. None se ko yanyoheje ngo tujye kurwana n'umusore, bahita bamukura iryinyo. Ariko nyine nyine uya akoshaga gute? None se uzi kano ubwenge gafite ngo ngiye twanganya ubwenge? Hano warindagiye. None n'ukuntu nkumize. Siraho nyako yakoze kengegera yakuse. Uziko amukuye amenyo? Ndebere, uziko amukuye amenyo? Uziko nanjye nakongera nyine. Papa, basi tugende ujye kumukubita. Uno mwana yarakuze, ntabwo azongera gukura amenyo. Mana yanjye, mana, iyo ngegera yakuse ninde? Tugende ujye kumukwereka. Tugende. Papa wawe. Genda, umwana wanjye yakuye arakinambwa yambwira hehe? Sasa ari ngo. Iriya ngegera udaho gishumba rero kuntu ikubwira. Afite amatuza wagira nta. Amatuza cyangwa sinambara naguye njya muri shikaramu nazina nakamukubita uriya. Ntabwo uzi tekinike. Intambara naguye muri shikaramu uriya ndago yambeje amajwi. Gumaho ndaje. Papa rero. God have mercy upon us. Ye kumwataka ugumaho. Njye ndakomeza kugucungira papa. Umucunzi iriya nyana y'umubikubishe ndaje mba wowe wakwirirwa uridagazaga aho ngaho. Mwana wanjye umuhoye mumaze kuba umusore. Yenkwereke ijana barahuye muri shikaramu, yenkwereke nyakakashe wereke ndamuye shikaramu. Egera hano. Yewe wereke ayiwe izi migenge zo muri shikaramu oye kadayirima. Wa mukinga. Umva, oya, uranyibye. Reka amaguruke, Ushaka ngo reka amaguruke, gukura guma gusa, reka amaguruke. Jyawe, oya, uretse. Gukubita wa mukinga. Uretse twumvikane. Ushaka iki? Uretse wowe ubita umwana dawe. Ushaka iki wa muzengu iki? Eh? Ayiwe, ushaka iki? Ayiwe, ushaka iki muzawe? Ushaka iki? Ndahirima. God have mercy upon us. Ndahirima we, ushaka iki muzehe? Mama ura. Ushaka iki? Muzengu iki? Ngwiki. Uyu munsi ni uko usanze nakijijwe. Mba ngwishe kwanza. Birangiza ni ukuri. Nibashake bakwice. Bandagira amazi ukantabara. None cyangwa kumenya amenyo 200 bagikuye, wowe cyangwa ngo bakukuye rimwe. None 200 menya bagikuye. Tugihunge twigendere. Tukiri hano tugihunge cyangwa namubwiye ngo areke kwishura kwa uriya musore atamuvunagura imifuka. None ndebere. None tuzahamagara ambulance na We bana we, aiwe aiwe we, kadahirima wandagira we, kadahirima we, mana nazibike hano. Ngiye kugutwara njya nguterera popaje kugira n'ikindi gihe. Mbabarire. Eh? Mbabarire, ntabwo nzongera kubyara umuntu nkawe, mana we, ntabwo nzongera kubyara abahungu, nzongera kubyara abakobwa gusa.